hahahay bakunzi ba mistar joinda tv <laughs> mumeze eh e hey, wa mwana wanyu umusamariyani ngo cyaha wewe witwa nde ndizera hey. ko ibiganiro dusanzwe tubagezaho gatano kuri gatano ko bisanzwe bibanyura reka amakuru yacu tuyerekeze muri kongo kubw'umutekano wawo ari mukeya ndetse bikaba bivugwa ko solitari macenga ndetse n'abambari we ndetse n'amabogari yabo nuko babashije kujya ku rugamba hasigaye ubundi bagakubita icyo biswe abacancuro asigaye ubundi bakabakubitira kubica ariko ku bw'amahirwe mu makumyabiri na gatatu yari igiye guhura n'ibibazo bikomeye cyane ni mu gihe bakubise abacancuro bimaze kubababaza nibwo bahise babagabaho ibiterari benshi cyane ndetse baboherezamo amabombe ndetse na bya grenade ariko byose biza kuba ibyo busa yuko m makumyabiri na gatatu kubera yuko kwiba yibitseho ibikoresho birangira babipubirije hejuru mu kirere mu yandi makuru abashije kutugeraho kuri izi saha ndetse dukesha n'uyu munyamakuru wacu niukubungubu kuri izi saha ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho sorutani makenga yabashije kuba yavugaga ku makuru akavuga uburyo iyi ntambara yatangiye ndetse n'uburyo perezida Gisekedi akimara gufata ku butegetsi bitigeze bimushimisha noumunsi n'umwe ni mu gihe aya makuru akimara gusohoka n'uko uko nta kintu na kimwe kigeze kivugwa ndetse mu gihe sorutani makenga yavuze ko ibyanze bikunze agomba kuzayobora uru rugamba ndetse akazatu ariko arutsinze ni mu gihe aba ari kumwe na major Ngoma ndetse bagakomeza gukora amateka akomeye cyane sorutani macenga mu byo yaje gutangaza nuko yaje gutangaza ko byanze bikunze ko atazigera yihanganira abazabasha kuzana umutekano muke wo kubasha kwangiriza abasanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda mu yandi makuru wo christophe Rutondura ni uko yabashije kuba yagaragaza amarangamutima ye akabivuga yivuye inyuma ndetse akavuga ko byanze bikunze aba banyamurenge bagomba kuzahigwa byanze bikunze bakaba bava muri iki gihugu cya congo ndetse ko hagomba kuzakoreshwa izindi mbaraga zikomeye cyane ni mu gihe kandi christophe tondora yavuze ko ibi ngibi bigomba kuzafatirwa umwanzuro bitarenze icyumweru ndetse ahasigaye ubundi bakazakora urugamba rukomeye mu yandi makuru yabashije gusohoka ndetse tukayafashishwa n'uyu munyamakuru wacu uherereye mu mujyi wa goma ndetse kuri izi nsaha akaba ari guhura n'ibizazane bikomeye cyane aho ingabo za zari zigiye kumufata ndetse akaza gukizwa n'ikarita y'itangazamakuru ari nayo mpamvu ubungubu byaje kuyoberana ndetse ari nabwo igisirikare cya faridese ndetse n'abacancuro baje kugabaho ibitero m makumyabiri na gatatu mu gace ka rumangabo ariko byose biza kuba iby'ubusa sorotani macenga mu byo yaje gutangaza yavuze ko ibikoresho byose faridese yakoresha byanze bikunze yemerewe kuba yabipfubiriza hejuru mu kirere ni mu gihe ibingibi yaje kubitangaza hamaze gushyira nk'iminota nk'ingahe nibwo igisirikare cya faridese cyaje kuba cyaje kuba cyabagabaho ibitero bikomeye cyane bakunzi ba mr join twavuze koo tuzajya tubagezaho makuru share niwmwaaumusamariyanutaasamun imbame munyomozi ni zonikintu cuba gikenewe cyane nimba ukozes cyangwa sebasha ubundi asigaye ubona makuru yacu kuh amakuru yacu ahora ari apudete ndetse tuzi yuko muzazwemo dutera sapoti ikomeye cyane E, mu yandi makuru noneho yaje kugaragara niuk bu ngubu ibintu byaje kugaragara nabe ni mu gihe mu karere k'ibiyaga bigari ndetse uh, kabonagana anga muri zabonagana nuko no aka gace gasanzwe gahana n'imbibi n'igihugu cya kongo gahana n'imbibi n'igihugu cya uganda ndetse bikaba byaba biri kumwe ndetse aho perezida museveni ubwo yemereraga ingabo m makumyabiri na gatatu ndetse ubu uh, bikaba byaje gukemuka ikaba yaje kuzishyira muri aka gace kabonagana ka ahasigaye ubundi bagakora urugamba rukomeye e cyane mu yandi makuru ari kuvugwa nuko kazungu umaze abantu yica mu gihugu cy'u rwanda ndetse akabangiriza akabavanamo impyiko ndetse n'indi mitima yose n'uko baje kumuvumbura bagasanga yaba akora yaba akorana n'igihugu cya congo ni mu gihe uyu mugabo kazungu yari amaze iminsi afite ubwicanyi budasanzwe ni mu gihe twaje kumushakaho amakuru ndetse twibazaga impamvu yabicaga ariko mu makuru twaje kumusangamo ni uko twaje kuyakurura ndetse tukaza kuyahabwa n'imiryango yiwe cyangwa se n'abandi baturanyi ni uko ngo uyu mugabo yaba yari afite amashuri akomeye cyane

kandi byaza bikunze ngo akaba atandukanye n'abandi bize aya amashuri y'ubuganga twe mu busanzwe twari tuzi ko ko atigeze yiga cyangwa se ari inka itereye aho ariko twasanze yari yarize n'ibintu bijyanye n'ubuganga ndetse yaranabikozemo ahasigaye ubundi akaza kugera n'aho abisezera ndetse nibwo yaje gufata uwo mwanzuro ni uko ayandi makuru tutari twamenya uburyo yaba yarabikoraga cyangwa se naho yajyanaga iyo iyo mibiri y'abantu ariko nuko ubu mu byo tubijeje ko nuko turongera kugaruka tubabwira inkuru yakazungu y'ukuntu yaba yaricaga aba bantu ndetse akaba yarangirizaga bimwe ibikomeye abantu b'abasisita cyane cyane ni mu gihe rero haje gutahugwa amakuru yuko uyu mugabo kazungu atakoraga wenyine ahubwo yarafite abandi bambari be asigaye bagakora uru rugomo ni mu gihe yuko aho twabashije kugera ndetse tukanahasura ndetse n'uko twaje kuhasanga yuko yaba yarakoreshaga n'imiti kugira ngo iyo mirambo y'abantu yabaga yabagayishe ata atatumaga intuka ndetse bikaba ngombwa ko yarakoreshaga imiti gusa uyu mugabo akimara gufatwa ni bamugejeje imbere y'ubutabera akabasha kuba yasobanura bikeya muri byo yakoraga gusa uyu mugabo yaje gutabwa muri yombi aza gufungwa ariko na n'ubu ni bari bamukatira mu rubanza kugira ngo abashe kuba yaburana mu yandi makuru rero dukesha uyu munyamakuru wacu uri mu gihugu cya kongo n'uko perezida giseke ducirombo afite umugambi mubi wo kuba yagaba ibitero mu gihugu cya uganda ndetse mu gihe ngo museveni yaba amujengereje ariko